Muraho neza abakunzi b'Isezerano 23 TV, uyu munsi twabateguriye ingaruka zishobora kugukururira urupfu mu gihe waba wishe urunyenzi urukandagiye. Wowe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kuba wadukurikirana, kandi nawe wakoze subscribe uri uw'agaciro kuri twe. Jya muri comment utwandikire ibyo wari ushaka ko twakugezaho cyangwa ibyo ushaka ko twajya tugusobanurira, kuko ni mwe dukorera. Irinde urupfu ari wowe urwishigishiye. Dore ingaruka zikomeye ku bantu bakandagira ibinyenzi, bibwira ko ari bwo buryo bwiza bwo kubyica. Nta muntu n'umwe wishimira kubona ibinyenzi mu nzu ye. Iyi niyo mpamvu bamwe muri twe iyo babibonye babikandagira mu buryo bwo kubyica, nyamara ubushakashatsi bugaragaza ko ibi byashyira ubuzima bwacu mu kaga. Nubona ikinyenzi aho uri hose, kugikandagira hejuru ukacyica ntibizabe igisubizo cya mbere, kuko ibi bishobora kugukururira ibyago bikomeye. Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe ubuzima rivuga ko iyo dukandagiye ibinyenzi, burya ibisigazwa by'imibiri yabyo bisohokamo udukoko dutera indwara, tukaba dushobora gukururira umuntu ibyago birimo kurwara indwara nka asima n'izindi, igihe ahumeka umwuka uri aho yabyiciye. Burya iyo tumaze kwica ibinyenzi ntabwo biba birangiriye aho, kuko byifitemo udukoko dutera indwara bishobora kutwanduza turimo salmonella na streptococcus, aho utu twose byoroshye cyane ko tugera mu muntu umaze gukandagira ikinyenzi agerageza kucyica. Utu dukoko iyo tumaze kugera mu mubiri w'umuntu turuhukira mu mara, aho dutera indwara zirimo diyare, gucibwamo na kolera na tifoyide. Gukandagira ikinyenzi ntibihagije gusa ngo umenye ko cyapfuye, ndetse ntibikemura ikibazo. Utu dusimba tuzi ubwenge ku buryo dushobora kukwereka ko twapfuye, wamara kugenda ugasanga twavuye aho wadusize. Ibi biterwa n'uko dufite ubushobozi bwo kwikorera ibiro bingana n'ubwikube 9 bw'uburemere bwabyo. Uburyo bwiza ni ukugura imiti yica udukoko ukayitera mu nzu yose, kuko yica n'amagi yabyo, bityo bigatuma bihagarika kororoka, n'ibirimo bigapfa ukabikubura utabikandagiye cyangwa ngo ubyice mu bundi buryo, kuko byagukururira indwara zashyira ubuzima bwawe mu kaga. Murakoze cyane mwe bakunzi b'Isezerano 23 TV, niba utarakanze subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukomeza kudukurikirana. Nawe wakoze subscribe uri uw'agaciro.